Bakozi b'Umurage TV tubahaye ikaze mu biganiro byacu. Uyu munsi turi Nairobi aho twasuye abakozi b'Imana bakora umurimo w'Imana ndetse n'ibikorwa bitandukanye. Turagira ngo tuganire nabo, ariko mbere yuko tuganira reka mbabwire ko kuri microphone turi kumwe nanjye Gapango Bonfils, kabagira ngo abakozi b'Imana turi kumwe ari nabo bashitsi bacu babashe kutwibwira, hanyuma tuze gukomeza ibiganiro byacu. Murakoze. Arakoze cyane umutangazamakuru Bonfils Gapangwa. Twishimiye kugendererwa n'Umurage TV. Nitwa Apostle Tezia Fred Daniel. Murakoze cyane, mugenzi wawe arashaka kwivuga. Murakoze, nitwa Revera Pasteur Eric Nzibonera. Murakoze cyane. Murumva rero abakozi b'Imana tugiye kuganira, Apostle Tezia ndetse na mugenzi we bakorana. Rero turababaza ibibazo bitandukanye, ndagira ngo muze kudusubiza namwe abakozi bacu badukurikira, mukomeze mutegere. Bafite ibikorwa bidasanzwe babashe kugeraho mu gihe gito batanga umurimo w'Imana ahantu paraporo n'abandi bagize igihe bakora, ariko hari intambwe itangaje n'ibikorwa bamaze gukora tugira ngo badufasha bitumenyeshe. Reka dutangire tumubaza Apotre, utubwiye yuko mukora umurimo w'Imana hano kandi ni muri ofisi, ndabona uri kumwe na bagenzi bawe staff yose mukorana. Uyu murimo w'Imana mukora hano mwawutangiye ryari, watangijwe nande kugeza kuri uno munsi wa none? Umurimo w'Imana dukora witwa Kingdom of God International Ministry. Twawutangije mu mwaka ushize 2018 kwezi kwa kabiri tariki 11 twatangiriye hano mu iki. Twari tuvuye umoja dutumwe n'Imana. Ninde wazanye igitekerezo cyo gutangira iyi Kingdom of God International Ministry? Ni wewe se, kubera ko ari we mbona uhedinze abandi hano, cyangwa mwatekereje hamwe mwese muhita ko mutangira? Ninjye Imana yabwiye, hanyuma nza kubwira abagenzi banjye turafatikanya. Ni ukuvuga ngo wahamagawe n'Imana kugira umutwaro, hanyuma ushiramo abandi mutangira umurimo w'Imana. Yego bose. Ni byiza cyane by'ukuri. Hanyuma ndagira ngo nanone tuje ku ntambwe tubwire kuva mutangiye kugeza kuri none. Ngira ngo ndumva ko ari hafi umwaka uja gushira. Tubize umwaka n'ukwezi. Umwaka n'ukwezi ni igihe kitari gito, ariko kandi kitari na kirekire cyane. Kuva mutangiye rero, mwatangiye gute? Batubwira ukuntu mwatangiye. Ndumva ko mwari mutuye umoja, ukuntu mwatangiye kugeza mubonye itorero mugira abayoboke, ndetse mukaba mufite n'ibikorwa bitandukanye mumaze gukora. Yego, urakoze cyane. Twahamagawe n'Imana, maze kuduhamagara duheza umurimo ari wo tuvuye kubabwira witwa Kingdom of God International Ministry. Imana imaze kuduheza tubwira naho tuja kuwukorera ko ari mwiki. Nari ntuye umoja ndimuka, ndazambwira abagenzi banjye kubwira ko Imana duhamagaye inadutumye. Turaza, tuhageze nanone Imana yaduhaye umurimo, duheza ikanisa dukoreramo yitwa Church of Christ in the Word. Niho dukorera, n'iryo kanisa dukoreramo. Turatangira ibikorwa by'Imana, tubwiriza ubutumwa bwiza, turererizamo abantu turi benshi, hamwe n'abayobozi barihagarariye. Uhagarariye iryo torero yitwa Revera Pasteur Eric Nzibonera. Wewe nkawe Apotre, watangiye cyangwa se waganiriye n'Imana igucamo kugira ngo mwe mwatangira uyu murimo w'Imana hano n'ibindi bikorwa mwakoze, uja kutangira wari Apotre cyangwa utangiye kubera ko wari ufite umuhamagaro uza ndetse kugera ku ntambwe gusengerwa witwa Apotre? Byagenze gute? Natangiye ndi evangelist, mbwiriza gusa ubutumwa bwiza. Maze kuwutangira icyo gihe Imana yampamagaye
nibwo rero naje gusigirwa amavuta yo kuba intumwa kugira ngo tubwirize ubutumwa bwiza. Murakoze cyane Apotre Nteziryayo. Nyuma noneho yo kuba apotre, cyane ko twumva ko abapotre zimwe mu nshingano zabo ari ukugenda bashinga amatorero atandukanye, kandi numvishije ministry yanyu ikora hafi ku rwego rw'isi kuko numvise ko ari international ministry. Kuva mwatangira hano muri ico gihe, igihe mwatangiye kugeza kuri none, hari ahandi mushobora kuba mwarashinze iyi ministry yanyu cyangwa muracari hano niho mukirimo mukorera gusa? Urumva tugize umwaka umwe turacari muri ico gusa, ariko mufite no kuzagera n'ahandi hose cyane ku isi. Urumva izina nyine yose ku isi, hari ministry, hari kanisa, zose ni ku rwego rw'isi. Ikindi kibazo nagira ngo mbaze aho ngaho, cyane twakuze tuba mu matorero, cyane mu muco wacu cyangwa se muri community yacu ya Kinyamurenge, kumva umuntu apotre ari umuntu uhambaye, ngira ngo n'ubabo dufite ni bakeya, ariko utubwiye ko ari evangeliste, uza gutangira umurimo w'Imana ndetse uza gusengerwa uba apotre. Birashoboka byagenze gute kugira ngo uve kuri iyo ntambwe uhitugera ku ntambwe ndende ngiyo? Nuko ari Imana yari yakubwiye cyangwa hari ubundi buryo bishobora kuba byaraciyemo? Ibyo ni iby'abantu, ariko uburyo bw'Imana bwa biblique ntabwo bivuga ngo ugende uca ku masitep, bivana n'umuhamagaro. Ni umuhamagaro w'Imana iguhamagaye, ni uwo nguwo, kuko hariho amaministeri atanu. Imana rero irashobora kuguhamagara nk'intumwa igutoranije ndahandi waciye, birashoboka, birakumva. Ni umuhamagaro, ntabwo ari ibyo ugenda wiga. Ni byiza cyane kuko abantu benshi tuzi ko uva kuri step runaka wenda ukaba pasiteri, ukaba revera, ukazagera kuba apotre, ariko ni ukudasobanukirwa. Wenda ndumva ko kuba apotre ari umuhamagaro Imana yabahaye kugeza mutangiye. Rero ndagira ngo tuje ku ntambwe y'ibikorwa mumaze gukora kuva mwatangira itorero, cyangwa se administration y'ibikorwa mukora imeze gute? Ministry wenda ishobora kuba ifite departments zitandukanye z'ibintu mugenda mukora. Watubwira uko setting ya ministry yanyu imeze mu bikorwa bimwe na bimwe mugenda mukora, cyangwa se mwiyerekwa ryanyu, vision na mission yanyu? Yego, rwose vision yacu ni ukuvuga ubutumwa bwiza ku isi yose, duhindura abantu kuba abigishwa ba Kristo. Iyo niyo vision yacu iri mu gitabo cya Matayo 28, igice cya 28. Rero muri ubwo buryo twarabitangiye, tubwiriza ubutumwa bwiza, dufite kanisa, dufite aho dukorera. Abakristo turabakomereza mu kanisa, abandi tubasanga hanze, tugenda tubabwiriza ku mihanda, door to door, mu muhana dutuyemo. Turabwiriza ubutumwa bwiza mu buryo bwa Church of Christ Ministry, bwa Church of Christ in the world. Mu bijanye n'ivugabutumwa, cyane nkunze kubona mu matorero y'amwe mu Banyamurenge hano bakunze gukoresha ururimi rwabo rwa kavukire. Iyo mugenda mukabwiriza abantu, wenda mukabazana mu itorero, mukoresha izihe nzira kugira ngo wenda imirimo mukora mu itorero cyangwa se ivugabutumwa mutanga aribe byabageraho? Kubera ko dukorera mu gihugu kitari ururimi rwacu, dukoresha indimi bumva, dukoresha Igiswahili cyane n'Icyongereza n'icyo bumva. Ni byiza cyane kuko mu matorero menshi usanga hari igihe abanyamahanga se cyangwa ba nyiri igihugu bifuza kwinjiramo bagasohoka kubera ko batumva, ariko ndumva ari intambwe nziza mukoresha iyo mukoresha indimi zibiri cyangwa ururimi ruhuza abantu. By'ukuri ni ibintu byiza cyane. Aho ngaho ngira ngo tubwiye mu bijanye n'ikanisa, noneho department zindi mushobora kuba mukora cyangwa se ibindi bikorwa mukora bitajanye n'ivugabutumwa nibi?
ibindi rero dufite icyo bita Boaz Foundation. Iyo Boaz Foundation irimo imfubyi n'abapfakazi n'abakene n'ababanye n'ibimuga n'abana bo mu ibarabara aribo twita ino abamayibobo. Rero iyo Boaz irabafasha, nanone tuhera tubabwira urukundo rw'Imana, tubigisha kumenya Imana, hanyuma rero tukabafasha mu bifatika basa n'abananiwemo. Imfubyi, dufite imfubyi 6 tubigisha, turihira ishuri, twashize ku ishuri ubu bariga. Dufite abapfakazi 10 nanone biga, nabo biga kudoda, atelier irahari, inzu yabo badoderamo n'umwarimu wabo ubigisha. Abakene nabo twabaremeye uburyo bwo kubasapotinga mu kudandaza, mu buryo babona ibyo barya, business. Nabo dufite 5 twahaye muta kugira ngo bakore. Ku bajanye n'abana bo mu ibarabara aribo bamayibobo, nabo nanone turacarimo tubabwiriza, turabagaburira. Iyo tugiye kubabwiriza tubashira ibyo kurya tukabagaburira. Bajanye n'ababanye n'ibimuga, nabo turabafasha mu byo babuze, bamwe tubarihira amazu. Murakoze cyane. Ndumva icyo kivugabutumwa nanone hari n'ico kandi cha Boaz Foundation kijyanye n'ubufasha bwa vocational trainings cyangwa se imyuga mwigisha abantu ndetse mukishura n'abana. Sinzi ko hashobora kuba hari ikindi wenda mukora kitari ico ngicyo, cyangwa niba ari ibyo bikorwa byanyu mufite gusa. Branch cyangwa ibikorwa ni byinshi, ariko ibyo nibyo byibanze twatangiriye dukora mu mwaka umwe, ariko dufite n'ibindi dukomeje gutegura. Murakoze cyane bakozi bacu. Reka mbibutse ko turimo tuganira na Apotre Nteziryayo hamwe na mugenzi we bakorana ku bikorwa bitandukanye bagenda bakora. Reka mbasabe ko mugiye mudukurikira muzajya mukanda mukadwa subscribe zanyu kugira ngo buri gihe nitubagezaho ibiganiro bizaza bibashikira mu buryo bworoshe. Reka tuje ku kindi kibazo rero. Numvise ibikorwa mukora by'ukuri ni ibikorwa bitandukanye biremereye kandi byiza, ariko Apotre ndongera ngaruke ku kabazo gatoya, kuko nanje n'ubwa mbere nganire na Apotre kandi nciye bugufi cyane. Sinzi niba watubwiraho, niba tutabije mu buzima cyane, inshingano zawe nka Apotre mu itorero n'iza Revera mukorana uko zitandukanye. Inshingano z'intumwa ziragaragara, ziba ziri biblike. Twebwe ni ukubwiriza ubutumwa bwiza hose ku isi, aho twimiriwe. Nicyo gikorwa gusa dukora, ni igikorwa buyarizwa, ikindi gikorwa nshobora gukora usibye ivugabutumwa, ubwiriza ubwami bw'Imana, kwigisha, gushumba intama kugira ngo zifate umurongo mwiza wo kumenya Imana. Rero uko niko dukora. Noneho rero abahagarariye za ntama ziba ziri aho babashe gukizwa mu gihe tukomeza kugenda hirya no hino, haba hariho ababahagarariye abashumba. Rero uwo dukorana uhagarariye iri raha mwiki yitwa Revera Nzibonera Eric, niwe rero dukorana abahashumze itorero riri aho mwiki. Murakoze cyane kudusubiza, mudusubije neza. Ubwo twumve ko Revera Eric ariwe uhedinze cyane ibikorwa, fashe responsibility ibikorwa bikorerwa hano. Ndagira ngo mukubaze Eric, cyane mu bikorwa bimwe na bimwe numvise hano mukora, mufasha abana, ngira ngo mwigisha abana 5 kuko mzumvise 6, mukafasha abadamu 10 badoda. Ndizera ko turi buze no kubabona abantu nabo bakatanga testimony yabo ubwabo, ndetse mufite n'abantu batishoboye mufasha.
kugira ngo mube mwafasha abo bantu mubikora gute? Ni support mufite iva hanze runaka cyangwa mufite organisation interne yanyu nk'itorero mubikoramo kugira ngo mube mwafasha abo bantu batandukanye? Arakoze cyane umunyamakuru wacu. Mu by'ukuri ubufasha dufasha abo bantu bose nta yindi support iri hari usibye organisation interne y'itorero dukora kugira ngo tubashe gufasha abo bantu bose. Sinzi nimba naguheza details. Ntacyo bitwaye, ni byiza. Urakoze. Abanyeshuri twishurira batandatu buri kwezi, buri mukristo batijwe wo mu itorero atanga amashiringi 100 kugira ngo tubashe kwishurira abo banyeshuri. Mu kwezi tubishurira amafaranga menshi, ugasanga mu gihembwe ari amafaranga menshi, ariko ayo mafaranga yose ava mu itorero, nta bundi bufasha bumwe. Hanyuma amafaranga afashwa mu mushinga w'abapfakazi n'amafaranga nanone ava mu bantu mu itorero. Hari amafaranga yishura umwarimu bigisha, yishura inzu, ayo yose ni organisation interne y'itorero yiorganiza ikayishakamo hamwe n'abayoboke bacu. Abo dufasha batishoboye, Apotre yakubwiye ko ari batanu baremeye umutahe, abo nabo yavuze, ariko abandi benshi tubafasha mu buryo bwo kubaheza ibiryo, abandi tukabaheza imyenda. Ayo yose ni organisation interne yo mu itorero, ndetse n'amafaranga aboneka mu itorero rimwe na rimwe tuyashora muri ibyo bikorwa kugira ngo tugere kuri vision y'itorero. Murakoze cyane. Numva ari ibikorwa by'indashikirwa kandi Imana izabibahembera, kuko gufasha ni ikintu kidasanzwe kandi n'intambwe nziza numva mwagezeho. Icyo nshaka kubaza kandi, abo bana mufasha n'abo badamu nabo mu rusengero rwanyu cyangwa mwiyerekwa ryanyu muri vision yanyu mufite no kuba mwafasha n'izindi mfubyi n'abandi bapfakazi batabarizwa mu itorero ryanyu? Arakoze cyane. Abana dufasha kugeza ubu nyine nabo mu itorero ryacu harimo abana benshi b'imfubyi, ariko twahisemo abo batandatu kubera ubushobozi bukeya bwabonetse, ariko harimo benshi twakagombye gufasha. Abapfakazi dufasha ni hirya no hino mu matorero ano twegeranye duturanye, twagiye dukuramo 2 umwe muri aya matorero yacu yandi, tubashira hamwe bose, ntabwo ari abitorero ryacu gusa. Abakene dufasha muri aba batanu naba hano mu itorero, ariko barya bandi navuze Apotre atavuze tugenda dufasha nabo hirya, ndetse mugabo n'abatari bene wacu tugenda tubafasha. Iyo tumenye ko hari ubufasha akeneye turamufasha, tutitaye ko ari uwo mu itorero gusa. Ikindi kibazo nagira ngo mbaze Apotre, byo kuri ndumva ari ikintu cyiza, ariko icyo nshaka kubaza, iyo mufasha abana nk'aba bamwe bari hano n'ababyeyi, turaza kugira icyo tubabaza, mushingira kuki? Kuko urebye mu buzima busanzwe ushobora gusanga hari umupfakazi ufite ubushobozi kuruta umuntu wubatse ufite famiye yose, cyangwa se hari imfubyi zishoboye. Ni ukuvuga ngo ubushobozi abantu barabutanye. Mwebwe iyo muje gufasha mwibanda ku mfubyi zimeze zite n'abapfakazi bameze gute? Urumva abo gufashwa nyine baba bari hasi, twebwe twibanda ku bantu bari hasi, abantu badashoboye, kuko nibo dufasha. Dufasha abadashoboye, abashoboye ntibaza bafashwa. Tufasha abapfakazi bari hasi badashoboye n'imfubyi zidashoboye, kandi ntabwo tugarukiriza ku itorero ryacu, kubera ko twebwe turabo dufasha mu rwego rw'isi. N'abo bapfakazi harimo umukenya wigana nabo, nge dufasha bose, abantu bose. Abo gusa tubashije dutangira kuba twegereye kubo dufite, konde twobarenga, ariko vision yacu bwaguke gukwira ku isi, abakeneye ubushobozi bose tubufite turabutara. Murakoze cyane. Nagira ngo nanone nongere mbabaze, uyu munsi muramutse mubonye ubushobozi bufatika, mukabona abaterankunga,
cyane iyo tuganira namwe kuri media abantu benshi bakurikirana ibikorwa byanyu, hari abashobora kugira umutima mwiza wo kubashigikira mu gihe bashobora kubatera inkunga. Ndumva ko umubare mufite ukiri mutoya butewe n'ubushobozi mufite, muratekereza ko mwagera kuki mubaye mubonye ubushobozi bufatika buvuye ku bantu batandukanye? Icyo kibazo ndatekereza ko buri wese yagana idea yiwe bitewe n'uko atekereza. Twebwe numva nico gikorwa dukora, tubonye ubushobozi hari ikimana ifunguye imiryango niko bizogenda byaguka. Twifuza ko byaguka cyane. Ibyo dutekereza abana ni bake kandi abakeneye ubufasha ni benshi, abari hasi abari mu mazu batari ko biga ni benshi. Twifuza tubonye ubushobozi nabo bari mu mazu batiga kuba kwiga. Abana baba burara bitewe nuko ababyeyi babo badashoboye, nabo twifuza ko bafashwa, abana bakarya bakareka kwarara, inzara ikareka kwica abantu. N'abari hanze, nabo bana bari hanze ku mabarabara twifuza kubakura hanze kuko baribwa n'inzara, baranyagirwa, barivigwa n'izuba, bari hanze, bari mu buzima bubi. Ibyo byose tubonye ubushobozi nuko bufashwa bifatika kandi byagutse kubera ko tuzaba dufite ubushobozi. Sinzi nimba Reverend Nabaca twunganiraho. Yego, nunganira ku byo Apostle yaramaze kubabwira. Urebye imibare ukuntu iri hasi, suko abafashwa ari bakeya, abafashwa ni benshi, ahubwo ubushobozi bubafasha nibwo bukeya. Twahereye kuri aba batandatu b'abanyeshuri, ariko mu rusengero harimo abarenza abo inshuro nyinshi. Twahereye kuri aba bapfakazi 10, harimo abapfakazi byonyine muri kano karere dutuyemo benshi cyane. Abakene ndavyibuka twari twabanje guhera ku 10, ubushobozi burabura. Ubushobozi bubure turamanuka tugera kuri 5, abari bo tubanza gushigikira kugira ngo bizamure, nibarangiza icyo gishoro turebe ko twakongera tukakigarura tukagiheza n'ababandi. Urumva ibikorwa byo gufasha ni byinshi usibye ubushobozi ko ari. Imana igize neza rero igacinzira hakaboneka ubufasha cyangwa se abatera nkunga mu buryo butandukanye, twagenda tubizamura ibyo bintu. Ari abo bana b'ishuri twabazamura, ari abapfakazi bazamuka, ari aba bakene bazamuka, kuko abo gufashwa ari benshi bahari. N'ibindi byo gukora bisaba ubufasha byinshi birahari, usibye ko bigenda bigabanuka kubera ubushobozi. Ubwo rero twakoze gutya bingana n'ubushobozi itorero ryari rifite, hamwe n'iki gikorwa gikorera muri iyi ministeri ya Kingdom of God International Ministry arico Bowazi, kigenda kibona ubwo bushobozi bukeye, ariko kibonye bufasha twakizamura kikaguka mu buryo bwagutse. Rakoze. Mu bakristo ndumva ko kugira ngo mubone ubufasha, numvise ko hakorwa contribution mensuelle kuri buri mukristo wenda ku mafaranga 100. Sinzi niba abakristo mufite by'ukuri barabashije kwakira ibi bintu bakagira umutima umwe bose kugira ngo babashe gushigikira. Bose mwakoresheje iyihe strategy kugira ngo babe babyumva, bazabatanga umusanzu, wenda hari n'indi bashobora kuba batanga, bishurira abapfakazi, bishurira abana ndetse n'amarenti yaho bigira, mwakoresheje izihe nzira? Takindi nuko bumvisa ukubereka umutwaro, kuko ni umutwaro w'itorero. Bibiliya iratubwira ngo nirifashe imfubyi n'abapfakazi ngo ritiyandurisha n'iby'isi. Rero twigishije ijambo ry'Imana, tubereka itorero icyo ari cyo, ko ari ribasha gusangira n'abandi no gufasha abantu batishoboye. Rero barabyumva, barabikora, n'ubu barakomeje kugira ngo bagere ku cyo Imana ishaka kandi icyo yavuze. Murakoze cyane. Nyuma y'ibi bikorwa mumaze gukora, n'ukuri n'intambwe nziza, ariko se niki mwifuza kugeraho ejo hazaza
Kingdom of God International Ministry murifuza kuzagera ku bihe bindi bintu bikomeye ngibyo cyangwa nibyo mwifuza kwagura gusa ni gute vision yanyu imeze? vision yacu ni ukugera ku rwego rw'isi, kugeza ubutumwa bwiza ahantu hose, kandi nanone muri ubwo butumwa bwiza tuharema amatorero abasha gufasha imfubyi n'abapfakazi no kwezwa. Rero ibyo bikorwa birakomeje ku isi, turabikomeje, twifuza kubikora kandi no kurema bino bikorwa twatangije kuzagura k'aba bana, tube dufite ikigo cyabo bige kirimo amashuri abanza n'ayisumbuye kugeza ndetse ku rwego rwo hejuru. Twifuza n'abo bana bo kwibarabara tubwiriza ko nabo bova ku mabarabara tukabafasha. Ibyo nibyo dutekereza kugira ngo tuzahagere. Ibikorwa byose bishobora gufasha abo bantu twifuza ko kuzabikora no kubigeraho. Murakoze cyane. Nanone turimo tugana ku musozo, nagira ngo muze kumbwira ijambo rya nyuma mwavuga ku bijyanye n'ibikorwa mukora cyangwa se mwifuza kugira ngo ababakurikiye, abakunzi banyu ndetse n'abatabazi babashe kumva message ibavuyeho. Ariko tutaraja kuri ico kibazo cya nyuma dusoza, ndagira ngo mubaze by'umwihariko Apotre by'ukuri watubwiye ko ari evangeliste kandi jewe nari nkuzi nkakumenya kandi nk'umwe mu bayumbe bakorera umurimo w'Imana Nairobi cyane. Hari ibintu dukunze kubona mu matorero hano, itorero gatangira rero ugasanga ryacitsemo kandi ugasanga wenda n'icyabatandukanyije ari impamvu itagaragara. Mwebwe ka Kingdom of God Ministry ni zihe ngamba mufite, n'ubuhe bumwe mufite ushobora kuba warasetinze nkawe uhedinze iyi ministry wenda kugira ngo uzabashe kugera ku iyerekwa ryawe muri mu bumwe cyane mu bikorwa mufite kugira ngo tibikaze no kubamo izindi mbogamizi? Urakoze cyane. Itorero ry'Imana nziza ricikamo kuko abakijijwe ntibarwana, abakijijwe ntacyo bapfa. Itorero ry'Imana ricikamo. Itorero ry'Imana ni rimwe mu moko yose, mu moko ataramwe, mu mahanga ataramwe. Rero ni ukuvuga ngo itorero riba riri hamwe. Icyizere mfite nuko ari itorero rya Kristo. Kubera ko ari itorero rya Kristo, sintekereza ko ryocikamo. Itorero rya Kristo ntiricikamo, rifite ubumwe, rirakomeye kandi ni rimwe mu moko ataramwe, mu mahanga ataramwe. Urakoze. Sinzi ko baje kugusubiza. Urasubije, ariko gucikamo mvuga sinzi niba nakoresheje ikinyamurenge, niba ari sinzi ko nabivuga. Hari igihe nk'abo mukorana dusanzwe tubibona, ugasanga wenda nk'ejo revera kuvuyemo atangiye irindi torero, agise iyindi zina ntanagiye muri rya yerekwa mwari mufite. Sinzi aho ngaho uko twabyita, niba hari abavuga ngo no kwagura ubwami, abandi bakavuga ngo bacitsemo. Sinzi ibisobanuro biduhezaho neza aho ngaho. Aho ngaho uburyo nabisobanura bivana n'umuntu uko arimo avugana n'Imana ye. Mu gihe atekereje kuba mu gihe Imana yomuhamagara ikamubwira ngo navaho, igihe cyo gukoreraho kirarangiye, arasohoka. Kandi asohotse n'abaciye mu itorero aragenda ku giti cye. Ariko mu bo turi kumwe ndatekereza ko mu gihe hoba ibyo nta macakubiri babayemo, ahubwo abatumwe n'Imana. Imana imushoboye ikamubwira ngo va i Yerusalemu, havuyeyo ba Pawulo, Imana yabatumye mu banyamahanga, abandi batuma mu Banyesirayeli ba Petero. Natwe bibaye ibyo akamujana na mahoro, cyangwa se ikakuramo undi mu itorero imujanye ahandi. Ariko mu gihe twebwe twumva ijambo ry'Imana kandi ari ryo tunakurikira Bibiliya,
tuzi ko nta macakubiri aba mu itorero rya Kristo, kuko n'ubundi niko twitwa itorero rya Kristo ku isi. Apotre urakoze cyane, by'ukuri ntabwo twagiye out point ya topic yacu. Iyo tugize amahirwe yo kubana namwe biba byiza kugira ngo tubabaze ibibazo bikuru urujijo mu bantu, kuko murabizi umuco wacu wihujije n'itorero cyane, aho usanga ibibazo byinshi dufite mu bwoko bwacu byatewe n'akavuyo kari mu matorero atandukanye. Ndagira ngo ahubwo nakubarizemo n'ikindi kibazo hanyuma tuje ku musozo, cyane nkawe wabaye umuvugabutumwa ndetse ukora no mu kiyumbe cyane, ariko mu bibazo bimwe dufite ahangaha hanze usanga abayumbe basa nkaho bapingana n'ubuyobozi bw'amatorero cyangwa bagakora ibikorwa bimwe na bimwe abantu bakritika. Ku rugero ndavuga cyane ibintu bijanye n'amahanuzi n'ibindi ngibyo, urabizi cyane bamwe bakita abayumbe ko babesha cyangwa se bakavuga ko batera akavuyo mu matorero. Ico kibazo wowe ucumvikanaho n'abayumbe cyangwa mu rusengero rwawe ntabihari? Urakoze cyane. Njyewe ndi umuyumbe kugeza none, kandi umuyumbe ni mjumbe, iryo ni izina ry'igiswahili. Mjumbe ni umuntu ufite message. Message ufite ubutumwa azanye. Rero nibyo naringubwiye ngo njyewe ndi umuyumbe, n'ubundi mfite ubutumwa ndabujyana. Mu by'ukuri abayumbe benshi bovyita ko ari bo, ariko umuyumbe tateza akavuyo ahubwo arakamara. Ajana message, azana ubutumwa ku bantu kugira ngo bubakize. Ubutumwa bwose buva ku Mana buba bufite intego yo gukiza, tuba bufite intego yo kwica, kuko Yesu ataje kwica. Yesu ndi yaje kurimbura abari mu isi, yaje kubahesha ubugingo. Ni ukuvuga ngo message zihari no kugeza none nizihesha abantu ubugingo. Rero message si yo gucamwa imiryango, si yo gucamwa amakanisa, ahubwo niyo kwereka abantu ubwami bw'Imana, no kubakiza, no kubahuza, no kuba bamwe bakaba bakristo, bakaba abana b'Imana. Rero emanuzi y'ibinyoma ivyo zo birahaba, byatangiye kera ko aba abahanuzi b'ibinyoma cyangwa se abavuga butumwa b'ibinyoma, abo barahari, ariko abo sinemezanya nabo ko ari abakozi b'Imana. Abo ni abakorera Satani, kuko bavuga ibinyoma kandi barateranya. Umukristo ndateranya, umukristo ahubwo aravura imitima, takomeretsa imitima. Arakoze. Amen. Naregiye kuja mu mwuka, ariko kuko turi mu biganiro reka mbanze nigarure, kuko ubu ni ubutumwa bwiza kandi n'inyigisho zidasanzwe. Ariko kandi Apotre by'ukuri ubidusobanuriye neza, uvuga ko umuyumba ari mujumbe, ni abantu bajana ubutumwa ahantu hatandukanye. Ariko ahangaha usanga cyane hano Nairobi dutuye, ugasanga hari ahantu abayumbe bakora igitaramo kuva kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu kugeza kuwa gatanu, kuwa gatandatu bakaja mu makwe, ku cyumweru bakaja mu materaniro. Ugasanga bamwe by'ukuri ntibagira n'umwanya wo kuba mu ngo zabo, akavamo n'ikibazo rero cyo kubahazamo ayo mahanuzi n'ibindi. Ugasanga byazanye izina ribi no ku bayumbe nyakuri basenga bitwa abajumbe ba nyabo. Ico kintu sinzi ko mukibona nk'abayobozi bayoboye amatorero, cyangwa se niba nabo ari umuhamagaro bafite nk'amwe mu bisobanuro mwabitubwiraho iki? Ibyo rwose hari ubuyobe, hari uburyo umuntu ayoba atagarugwa akabaragiye, kubera ko tubivuga ko gusenga cyangwa se kwemera Imana ari uguta urugo. Oya, umukristo nyawe w'Imana aba afite inshingano. Rero mu nshingano ugira nizo gutunganya. Ni ukuvuga ngo umukristo ukorera Imana akwiye gutunganya ibyo mu rugo rwe, agatunganya n'iby'ikanisa. Ni ukuvuga ngo Bibiliya yemera umuntu kuba umukozi w'Imana ngo ubashije gutunga wo mu rugo neza, ufite itegeko mu rugo rwe, utunze urugo ururebera, urutunganya. Urugo iyo rutunganya uwo yemerewe no kuyobora umurimo w'Imana. Rero umuntu wataye urugo akagenda ngo yagiye mu by'Imana arabeshya, kuko uw'Imana
aba afite inshingano, kandi inshingano ni abantu. Rero ahera mu rugo rwiwe kugera n'ahandi hose. Reka nsabe Revera Eric nawe agira icyo atubwiyeho kuri icyo kibazo. Urakoze cyane, numva icyo kibazo cyashubijwe neza. Ibyo Apotre avuze nibyo, ndamwunganira sinjya hirya y'icyo. Ubutumwa bwa mbere ni ukwita ku rugo, hanyuma ukabona kuja ahandi. Mu by'ukuri umuntu udakora kuva ku wa mbere akageza ku wa gatandatu, uwo nguwo ejo azosonza, kandi nasonza azagira irari ry'ibintu kubera ko atabishaka. Nagira irari bizamutera kugwa mu byaha kubera ko atakoze imirimo yamufasha mu rugo rwiwe. Ni byiza gusenga, natwe turabikora hano, ariko kandi ni byiza ko dusenga tubanje no kwita ku miryango yacu, tukayikurikirana, tukareba ibyo mu rugo, hanyuma tukabona kuja gusenga. Murakoze cyane. Reka twigarukire kuri topic yacu ya Kingdom of God Ministry in the World. Mbasaba kugira ngo mubashe kugira ijambo rya nyuma mutubwiye mubishakira cyane mu bikorwa nk'ibi cyangwa se muri vision yanyu. Reka duhere kuri Revera, hanyuma Apotre aze kudusozereza. Murakoze cyane, tubanje kubashimira ku mwanya mwiza ikiganiro tubashije kugirana namwe. Mu by'ukuri twifuza kugera ku bintu byinshi, ariko bifite imbogamizi. Twagiye tubivugaho, tubikomezaho. Ijambo rya nyuma cyangwa se pointi ya nyuma navugaho ni ubufasha twabona kugira ngo ibi bikorwa byose tubashe kubigeraho. Twabonye ko twagiye tugira imbogamizi muri ibi bikorwa twatangiye muri iyi ministry, muri iyi shami rya Boaz Foundation. Hari ibikorwa byinshi birimo, ndetse no mu itorero harimo ibikorwa byinshi byagiye bigira imbogamizi bitagerwaho kubera ubushobozi bukeya. Nababwiye ko ubushobozi bwose tubukura muri organisation interne y'itorero, ariko habonetse ubundi bufasha cyangwa se iyindi nkunga y'abatwumva, inshuti n'abavandimwe bifuza kufatikanya natwe muri ibi bikorwa duhagurutse gukora by'umurimo w'Imana, byaba byiza, byadufasha, byatubera inkomezi kugira ngo tubashe kubigeraho neza. Cya kabiri, dukomeje kubisengera Imana, kandi mu by'ukuri turashima Imana n'ibi twagezeho. Ibi twagezeho ntabwo ari ubwenge bwacu, ntabwo ari ubuhanga, cyangwa yewe mugabo nta nubwo ari n'ubushobozi twari dufite kurusha ayandi matorero anamaze igihe, ahubwo n'imbaraga z'amasengesho twarabisengeye Imana, n'ubu dukomeje kubisengera Imana, kandi turizera ko tuzaguka tukagera ku bikomeye hamwe n'Imana, ndetse hamwe n'abatwumva dufatikanyije bafite ishaka ryo gukorera Imana no kuzamura abantu nk'uko Bibiliya yatubwiye idini nyakuri iryo ari ryo. Turashaka gukomeza kuba idini nyakuri, dukora imirimo myiza yo gufasha, dusenga Imana, turanabikora, turanasengera imfubyi n'abapfakazi buri gihe, hanyuma dusengera n'ibi bikorwa byose kugira ngo byaguke. Ibyo byose turabyizera Imana, kandi Imana izabidufasha. Murakoze, Imana ibamugisha. Murakoze cyane. Reka Apotre nawe agira icyo atubwiye. Murakoze rwose, dushimiye Umurage TV, dushimira cyane n'uwo turi kumwe Bonfils Gapangwa. Turashimye ku kiganiro cyiza tugize. By'ukuri icyo nuvuga, nubwira isi, nubwira amahanga, nubwira abemera Imana, nuko bubasha gutunganya iryo torero rya Kristo, kandi ni naryo Kristo yiteguye kuzaza gutwara. Ni ritunganye, ni ryejejwe, kandi ribasha guhagararana n'imfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo. Gufashanya ni igikorwa cy'abakijijwe, igikorwa cy'abana b'Imana. Ni ugusangira ibyabo, ni ukubana neza, umuntu wese aha mugenzi we amahoro. Tukaba dukangurira amatorero bagenzi bacu kugira ibyo bikorwa bibasha guhuza itorero rya Kristo, ikaba rimwe, kugira ngo dukore umurimo w'Imana. Bakizwe, bashe gukurikira Bibiliya, tibakore ibiri ikinyume n'ijambo ry'Imana. Bibiliya tubwira ngo
ijambo ry'Imana ni ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana kandi bifite umumaro wo gukiza umuntu no kumwigisha kumutunganya agahinduka umuntu ushitse kandi ushikirwamo na byose kugira ngo akore imirimo myiza yose. Rero uwakijijwe yusubiza gukora imirimo myiza yose. Ndasaba amatorero kugira imirimo myiza, ndasaba abemera Imana kugira imirimo myiza, kuko iyo ngiyo niyo tuzohorukana imbere y'Imana. Imana ibafashe, Imana ibahe umugisha, mwebwe mwese mutwumva. Yesu abahezagire, abagirire neza. Murakoze cyane. Reka nshimire abatumirwa bacu Revera Eric ndetse na Apostle Nteziryayo z'ukuri. Imana ibahe umugisha, Imana ibagure. Dushimira ku mwanya wanyu mwaduhaye. Reka tubashimire natwe namwe abadukurikiraga. Kuri microphone mwari kumwe nanjye Gapangwa Bonfils. Ndabona hano dufite kalenda yanyu mwakoze, harimo abana, harimo abadamu mbona barimo kudoda n'abandi bana ku ruhande. Wadusobanurira iyi kalenda uko mwayikoze n'abayiriho? Yego bose nayisobanura. Kalenda ni y'uyu mwaka, ariko ibikorwa byinshi bafashe n'iby'umwaka ushize. Iyi niyo Ministeri Nation, iyi niyo Kanisa Church of Christ, iyi niyo vision yacu kubwiriza ubutumwa bwiza, iyi niyo mission gutreninga abantu kuba bashitse bashikirwamo n'imirimo n'ibikorwa byiza kugira ngo bakore imirimo myiza yose. Aya niyo ma objectif yacu. Aba ni abana ba Sunday School tubita New Generation, n'abana bo mu kanisa turabategura Sunday, baba bafite ibikorwa bakora, bararirimba, barabwiriza, hanyuma tukabasengera, tubaha Imana, kuko hari ijambo ry'Imana Yesu yabwiye abigishwa, arababwira mureke abana batoya bazi iwanjye bansange, ngo kuko ubwami bwo mu ijuru bugereranywa nabo ari ubwabo. Arabafata, arabahezagira. Rero buri Sunday cyangwa se buri cyumweru ko duteranye turahezagira abana, turabasengera, tubasabira umugisha. Uyu ni nje Apostle aje uhagarariye iyi Ministeri. Aba ni abana twatangizanyije umwaka ushize, 5 biga ishuri. Aya ni ama-uniforme yabo, ibigo bitandukanye biga. Aba 2 biga ku kigo kimwe, abandi 2 biga ku kindi, uwundi nawe yiga ku kindi. Aba rero nibo badamu b'abapfakazi twafashije, bari hasi barimo biga kudoda kugira ngo bazamure imiryango yabo. Rero murakoze cyane, ndibaza ko nsubije ikibazo. Murakoze cyane. Noneho nagira ngo nanone mbaze by'ukuri, hari ibintu byinshi, ni project ikomeye cyane. Umuntu wakwifuza kubagana wenda arutuye hano Nairobi cyangwa se hanze y'aha ngaha, ndatekereza ko isi yabaye ntoya, through media isi yabaye ka small village nk'uko babivuga. Nanone ngira ngo mwe mwaduha addresses and contact yaba Gmail cyangwa amanimero banza byanditse aha ngaha kugira ngo abantu mwabibasoma wenda bakabyumva. Ni ukuvuga ngo adresse zacu zanditse aha, hariyo nimero de telefone. Izi nizo ni zanga no plus 254 cyangwa se 254. Iyo ni kode 714385620. Email nanone ni Church of Christ in the word @gmail.com. Iyo rero barashobora kutubona byihuse cyane bakoresheje izo address. Hariho na Facebook nanone dufite ni nayo ni Church of Christ in the word. The word. The word, yes. Okay. Ubwo rero izi nizo address za Kingdom of God Ministry, International Ministry. Abatuye hano Nairobi
izi kalendere ndagira ngo ziri disponible zabageraho bazibona kandi ziriho address zanyu zose. Noneho abadatuye hano mushobora kubandikira muciye muri Gmail yabo, kuri Facebook cyangwa mukabahamagara kuri izi nimero. Murakoze cyane. Aba ni abana bamwe mu bo Boaz Foundation ifasha tubashije kubona, abandi baracari ku ishuri. Ndagira ngo tubashe kubavugisha, tubaramutse, hanyuma bagire icyo batubwiye nabo. Mambo, unaitwa? Jona. Jona, unasoma klasi gani? Najua klasi yako? Najua. Shule yako inaitwaje? Hajui? Unasoma which class? Mwalimu wenu ni nani? Chayada. Haya, good evening. What is your name? My name is Divine. Divine, how old are you? 10. Are you 10 years? Thank you very much. Are you primary school? Thank you. Good evening. Good evening. What's your name? Mitchell. Micho. Micho. How old are you? 12 years old. 12 years old. Are you in which class? 7. 7, class 7. Thank you. Can you tell us who is supporting you at school? Boaz Foundation. Boaz Foundation. Thank you very much. How is it going now at the school? Fine. It's fine. Thank you very much. Aba rero ni bamwe mu bana Boaz Foundation ifasha twaganiraga. Ndizera ko mu mwanya muto nanone tuza kuba turi kumwe n'aba mama bafasha mu bikorwa cyangwa se mu myuga nabo babasha kugira icyo batubwira. Ubu rero turi kumwe n'aba mama b'abapfakazi bari mu ishuri barimo bigishwa kudoda bafashijwe n'iyi minisitiri nanone iyobowe na Apostle Nteziryayo. Reka mbashe kubasuhuza nanone mbasaba kugira ngo batwibwire tugire n'ikibazo kimwe cyangwa bibiri tubabajije. Mwiriwe, witwa nde? Nitwa Nyiramitavu Nyajugunza. Nyiramitavu Nyajugunza, ndabona wambaye nk'umunyamurengekazi wazirikanye umuco mu mahanga. Ntekereze ko uri umwe mu banyeshuri biga hano, kuva utangiye kwiga kugeza kuri none urabona hari ibintu bigenda mu buryo ushobora kuba wasona ugatunganya umwenda wenyine. Biragenda cyane. Umaze kubimenya? Maze kubimenya kuko maze kudoda ibintu bitari bike. Ugize igihe kingana iki wiga? Natangiye ku minsi 7 y'ukwezi kwa 12. Ni byiza cyane. Urizera ko mu gihe cyiza uzaba wabimenye? Nzadoda cyane kandi neza. Ni byiza. Reka mbaze mugenzi ukurikira. Mwiriwe, Mwiriwe neza. witwa nde? Nyiratonesha Bukuru. Nyiratonesha Bukuru. Bukuru, ishuri riragenda? Biragenda neza cyane. Umaze kumenya gusona? Maze kubimenya kuko twaje ntacyo tuzi ariko turi tuzi kubimenya. Usona imyenda bene iyi? Sona amaribaya y'abamama, amajipo, amashati, ikabutura. Nyuma y'ishuri yo kurangiza ishuri hano uratekereza kuzakora iki? Ndatekereza kuzakomeza ngomba kudoda kuko natangaga amafaranga bakadodera abana banje ariko ubu sigaye mbitodera nje nyine.
urizera ko nyuma yo kurangiza ishuri uyu mwuga ushobora kuzagutunga n'ubwo bwawe mukabaho neza? neza cyane ndazizera. Ni byiza cyane, kuraje. Mwiriwe, mwatwibwira muri bande? Nyiramatungo Pasikaziye. Ishuri riragenda se? Biragenda neza cyane. Kuva watangira kudoda kugeza kuri none urabona ushoboye kuba watunganya umwenda ukamera neza? Cyane. Natangiriye ku ijipo. Ndaridoda ndarirangiza. Nja ku iriba. Ndaridoda ndarirangiza. Nja ku ishati. Ndayidoda ndarirangiza. Ubu ngeze ku ikabutura. Nizeye ko nayo maze kuyimenya n'ubu maze kuyikata ejo nzayuzuza. Byiza cyane. Ugize igihe kingana iki waratangiye kwiga kudoda? Natangiye iminsi 2. Numva ko mufite bidi cyane bizagenda biza ukazagera aho udoda n'amakoti y'abagabo tukaza tukubera abakasitoma. Ayo ngayo ndayizeye cyane. Ni byiza cyane. Mwiriwe, Mwiriwe neza. muri bande? Nitwa Ngendahari Patrick. Uyu rero niwe tica wigisha abadamu. Ndagira ngo nkubaze nk'umwarimu wigisha abamama kuva batangiye kugeza kuri none urabona bashoboye mu buryo mu gihe uteganya kuzabigisha ko bazaba babimenye bose? bazaba babimenye rwose kuko twabatangiriye hasi bataramenya no gupedara, ariko bariga bamenya gupedara, biga gupima ijipo barayimenya, biga gupima ibara barabimenya, biga gupima ikabutura n'ishati bamaze kumenya rwose. Muri uno mwuga ubigisha cyane ko ari abamama ndabona benshi basa n'abakuzeho, ni izihe mbogamizi ugenda ubonamo wenda kuba batangira kwiga? Kuko batangiye kwiga babishaka cyane, baragerageza kumva, bagerageza nyine kuko ari abantu bakuru, ariko baragerageza kumva kuko baba babyitayeho babishaka. Ntabwo bashobora kuba baza batinze ngo bibe byakubangamira, bazira ku gihe kandi bakabikora neza uko bifuza kose. Rwose baza ku gihe kuko kubera ko nyine ko nabanje mbivuga ko baba babishaka, barazinduka rwose nta kibazo. Wowe ubigisha hano uri umwe mu bagize iriya minisitiri cyangwa uri umwarimu bafashe barakwishura? Njyewe ndi umwarimu rwose baranyishura. Bakwishura neza nk'uko bikwiriye nta kibazo? Cyane rwose. Byiza cyane, reka tuvugishe mwiriwe. Ndatekereza ko iwe yari amaze kutwibwira abadukurikiye, yitwa Esperance, n'umwe muri b'abana nanone iyi minisitiri ifasha. Ndabona kandi ndetse baramuha n'ubufasha bwo kuba yaba umwe mu banyeshuri biga hano. Ishuri rimeze gute? Ishuri rimeze neza cyane rwose. Twatangiriye ku ijipo, dukurikizaho iribaya, dukurikizaho amashati, tugeze ku ikabutura. Tumaze kubimenya rwose, tubonye n'abakiriya twakomeza tukabadodera rwose nta kibazo. Mwebwe ko mwatangiriye ku ijipo musora amakabutura n'amashati, mufite kuzagera ku gihe? Icyo dushaka kuzageraho, dushaka kuziteza imbere nk'uko uyu mushinga wa Boaz watugiriye icyizere, udufata mu nda niko umuntu avuga, kubera ko wabonaga ubuzima bwacu buri hasi, washatse kutuzamura mu buzima bwacu bwa buri munsi kugira ngo tuziteze imbere, tureke kuba bo hanze. Mbese utugirira neza kugira ngo tuba abantu bazima baziteza imbere mu ngo zacu, tukabasha kurera abana bacu nk'uko bikwiriye, tukabaho neza. Mbese muri make ni ubuzima batugabiye ubuzima bwiza kugira ngo tuziteze imbere mu minsi iri imbere y'ubuzima bwacu bwose bwa buri munsi. Iyi myenda ndabona hano hari umwenda urimo kudoda, nabonye ni ijipo, nabonye n'abandi hariya. Iyi myenda muyikura he? Niyo mwigiraho cyangwa ni abantu muba murimo gukorera ababishuri? Iyi myenda urabona turacyari abanyeshuri, niyo umushinga wa Boaz yabashije kutugurira kugira ngo tubashe kwigiraho, kugira ngo mbese tubanze tugire ubumenyi. Nyuma y'ubumenyi ubwo abakasitoma bazajya bazana ibintu byabo kugira ngo tubashe kubadodera
nk'uko bikwiriye. ubwo ni ukuvuga ngo iyo mwayisona mukayiharika cyangwa mukayikora neza ni iyanyu yo kugira ngo Ni iyacu rwose nta kibazo. ni byiza cyane. Noneho mwarimu, ikibazo nagira ngo mubaze ko mbona iri ari ishuri, ni gute mufite se abayobozi bayobora abandi muri aba mama bari aha, cyangwa ni wowe nanone ugenzura gahunda zabo zose? Aya rwose bafite ubuyobozi bareba nyine bareba abandi bamama n'umwarimu. Ninde uyoboye aba badamu bari hano biga? Ni umumama. Reka mubaze ikibazo kimwe dusoza. Nkawe ni wowe chef de classe, ni wowe chef ten, I don't know. Nyuma yo kwiga iri shuri niki muteganya kuzageraho nk'ama babagiriwe amahirwe mugahabwa ubufasha na Boaz Foundation? Niki muteganya mwiteganyiriza nyuma yo kurangiza ishuri? Nyuma yo kurangiza ishuri duteganya ubuzima bw'abana bacu, kuko ntacyo twari dushoboye. Abagira neza nyine ikigega cya Boaz kitugirira neza, kiduteza imbere no kuzateza imbere abandi bapfakazi bagenzi bacu, kuko natwe ibi ngibi Imana niyo yabidufashijemo n'abagira neza. Mu mwanya nabo badufashije, natwe abapfakazi bari inyuma yacu natwe tuzabafasha nk'ingene natwe abari imbere badufashije. Ubwo muzaba ba Dorcas, muzaza mudodera. Ni byiza cyane. Ndagira ngo mbaze Apotre, turi kumwe nawe hano, ndabona iri shuri ririmo abanyeshuri bafashwa na Boaz Foundation. Sinzi niba habaye hari undi munyeshuri uvuye hanze, cyane ko mufite umwarimu mw'ishuri ashobora kuza akageninga, cyangwa niba ari specific ku banyeshuri mw'ishuri amwe. Murakoze cyane. Umurage TV turi kumwe n'umunyamakuru Bonfils Gapangwa, wahabonye aha niho bakorera, aha niho abanyeshuri, aba ni abiga umugoroba, hariho n'abiga mu gitondo. Umugoroba higa 5, mu gitondo higa abandi 5. Harimo abatandukanye, abiga muno basengera iwacu ni 3, abandi bose 7 basengera hacu. Harimo abana abanyamurenge, abakongomani, hariho n'abanyakenya. Harimo umunyakenya umwe yiga mu gitondo, uvuga ngo nasanze yagiriye. Rero bose twemerera abapfakazi bari hasi kuza kwiga kugira ngo babone ubumenyi, bagije babone ubuzima, bakorera ingo zabo, bazifate en charge kugira ngo bataja muri byinshi ushobora kubayobya, babe bafite icyo bazi n'icyo bakwimana. Murakoze cyane umukozi w'Imana, ndumva inshingano zanyu by'ukuri murimo muraharanira kuzigera no kuzuzuza, nubwo imbogamizi zitabura ariko Imana izagenda ibashoboza. Aba madamu reka mbabaze bagire ijambo rimwe gusa rigufi bagenda babwira Boaz Foundation, cyane cyane abagize uruhare kugira ngo babashe kubaheza ubufasha. Tunasoza duhere kuri uyu nguyu agira ijambo rimwe yavuga, nanone dukomeza ndetse no kuri mwarimu wabo hariya. Niki wabwira Boaz Foundation, cyane ko aribo baguhaye ubufasha, urabasabira iki? Boaz cyane bisabira imigisha cyane ku Mana, kuko bakadutekereza turi ahantu hasi cyane mu buzima. Kuri ubwo njye nkaba navuga ngo Yesu abagirire neza, abamugisha. Murakoze cyane. Boaz ngicyo twabivugaho, yagize neza, twarishimiye, umutima kirishimiye, n'abana bacu nyine naguye neza aho turi mu myuga. Tubasabira umugisha ku Mana kugira ngo bongererwe, bazofashe n'abandi bari inyuma yacu. Murakoze cyane. Tubaze chef de classe nawe hanagira icyo avuze. Twebwe cyane ni ugushimira ikigega Boaz, kuko yabanjije kudufasha, mare kudufasha, turashaka n'ubundi butabazi. Nababwiye ko 5 biga mu gitondo, abandi 5 bakiga nimugoroba, ariko ibikoresho byacu biracyari bike. Turasaba ubufasha bwanyu ngo dufashe twuzuza nyine ibikoresho, nitumara kubyuzuza dukomeze nyine za gahunda.
umuyobozi arasaba ndetse ko haba n'abunganira Boaz Foundation kugira ngo ubushobozi bwongereke babashe kugera ku byo bifuza byose, ndetse nibiba ngombwa hagire n'abandi bazi babafashe bivuye mu bushobozi. Tuje kuri mwarimu, ngire ngo ngubaze akabazo gatandukanye n'ak'abanyeshuri. Cyane hano hari abamama benshi bamwe banafite n'ubushobozi ariko bataba bashaka no kwiga, cyane ko kwiga umwuga ari ikintu cyabafasha anytime. N'iki wabwira abamama bari aha n'abakobwa bicaye badatekereza kuba biga nkamwe ufite ubumenyi mushobora gutanga? Twico twababwira rwose ni ukugira ngo ni kubashishikariza gukunda umwuga, icyo nicyo cya mbere, kandi tukabashishikariza kuva mu gukora imirimo idashobotse bakaza bakiga umwuga, kuko umwuga urimo uburyo bwo kwiteza imbere no kwikorera kandi bikabagira aho bibageze. Murakoze. SP iri jambo rya nyuma watubwira ndetse wabwira n'abanyamurenge bose ndetse n'abandi bapfakazi bagenzi bawe kugira ngo tuze gusoza. Murakoze cyane kuri iri jambo rya nyuma. Ikintu cya mbere navuga ni ugushimira umushinga wa Boaz. Imana ibaheze umugisha. Njyewe ubwanjye ntacyo nabona nabitura uretse Imana yonyine ishobora kubagarurira ibyo badukorera, kuko twebwe tugize ngo tubipeze tubona biremereye, nta n'icyo twabasha kubikoraho, nta n'icyo twabasha kubivugaho. Ikindi kintu nari nshaka kuvuga, abapfakazi bagenzi banjye bicaye bakora ibindi wenda binyuranye no gushaka ubuzima bw'abana, donc ejo heza h'abana babo, bashobora gushakisha ukuntu bakwiga imyuga kugira ngo babashe kwiteza imbere, kubera ko burya akazi keza kaguhesha no kugira urugo rwiza mu buryo bwiza kandi no mu buryo bwa Kristo. Twebwe twagize amahirwe duhura n'umukozi w'Imana azana iyerekwa ryiza. Iri yerekwa ryiza yazanye, mbese yashatse kutugira nka Dorcas wo muri Bibiliya, kuko Dorcas yagize imirimo myiza kubera wa mwuga wiwe mbese yari ashoboye gukora wamuhesheje kugirira bagenzi be ineza. Natwe mbese yari ashatse kutwereka ko ineza ishobora kugutungira urugo rwawe igihe icyo ari cyo cyose. Ineza burya ikintu icyo ari cyo cyose ufite mu maboko, ijambo ry'Imana rivuga ko ari Imana igiye rigusanga kugira ngo ikugirire neza. Muri make bagenzi bacu turabashishikariza kugira ngo namwe mubashe gukora kugira ngo mwiteze imbere n'ingo zanyu. Ikindi cyongeyeho turasaba kugira ngo hari umuntu ushobora kumva ko iki gikorwa kimukoze ku mutima. Urabona iri torero ryacu riracyari rishasha, ntabwo ryari ryagira iremezo mbese rifatika. Urabona ryaratwitangiye, ariko mu by'ukuri ubona ari ukugira neza gusa. None mu by'ukuri umuntu w'umugira neza uwo ari we wese washaka guteza imbere uyu mushinga wacu, waba ari uw'abanyeshuri, waba ari twebwe twiga imashini, mu by'ukuri babashije kukubwira hariho benshi cyane bafungirwa n'amazu ariko bakabishurira, hari byinshi cyane batabashije kukubwira. Mu by'ukuri hagize undi mugira neza uwo ari we wese iki kintu cyakora ku mutima, yagirira neza uyu mushinga kugira ngo Imana izamuheze umugisha. Burya ijambo ry'Imana riravuga ngo ineza uvuga nawe niyo wenda bashaka kuzagira umuryango wawe cyangwa inshuti n'abavandimwe wenda, kubera ko icyo wakoze ntabwo gishobora kwibagirana. Turasaba ngo mudufashe, hari umuntu w'umugira neza wo iki kintu cyakora ku mutima yadufasha kugira ngo ibintu birusheho kuba byiza, kuko urumva bakubwiye ko bafite abantu benshi batarafashwa, ariko kubera ubushobozi itorero ryacu rigifite ibintu byose biracyari hasi. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Abandi b'abadamu b'abanyeshuri, reka dukomeze tuganire na Apostle, mukomeze kudukurikira mu biganiro byacu. Murakoze.